Ndabizi neza niba uri umuhungu cyangwa se ukaba uri umukobwa, igihe cyose uri gutekereza kuzashinga urugo, uhora wifuza kuzagira urugo rwiza ruzira intonganya, amakimbirane ndetse no gutandukana. Ese wari uzi neza yuko ibi ngibi ari ibintu bitegurwa mu gihe cy'ubusore bwe cyangwa se mu gihe cy'ubukumi bwe? Kubaka urugo rwiza ni ibintu bitangira gutegurwa cyangwa se bitangira kwitozwa umuntu akiri umusore cyangwa se akiri umukobwa. Niyo mpamvu mu kiganiro cy'uno munsi Rukundo Love Stories naguteguriye ibintu bigeze ku 10 abantu bitegura kurushinga bakwiriye kwitondera. Niba wifuza kuzagira urugo rwiza rero, iki kiganiro ntikigucike kandi ntiwirengageze kugisangiza n'umukunzi wawe kugira ngo nawe abashe gukuramo amasomo agiye atandukanye. Reka nkwibutse yuko iyi ngiyi ari episode ya 7 mu ruhererekanye rw'ibiganiro byacu bitandukanye bikunda gutambuka ngaha kuri ino channel. Reka tubanze kwakira abantu bashyashya kuri ino channel. Umuntu mushyashya n'umuntu utaramara gukanda subscribe, niba utarakanda subscribe uyikande kandi bikagufungura inzogera kugira ngo buri kiganiro cyose gitambutse ngaha ujye ubasha kukibona kandi ukibonere ku gihe. Ikindi kandi niba unkunda kandi ukabukunda ibiganiro bitandukanye bikunda gutambuka ngaha kuri ino channel, wirengageze gukanda like kuri ino video kuko n'umusanzu wawe ukomeye kugira ngo turusheho kugenda twagura umuryango wacu. Reka dutangire ikiganiro cyacu. Urugo ntago ari ibintu biba byoroshye, ahubwo ni ibintu bisaba ubushishozi, ni ikintu gikeneye ubushishozi bukomeye cyane. Ikindi kandi nongera kukwibutsa kubera yuko dukunze kukivugaho igihe kinini cyane, nuko urukundo ari umutima uzi kwihangana. Okay, reka turebere hamwe ibi bintu 10 abantu bashaka kurushinga bakwiriye kwitondera. Ikintu cya mbere mukwiriye kwitonda cyangwa se ikintu cya mbere mukwiriye kwitaho nuko mukwiriye kubanza mukamenyana bihagije. Ese ubundi muraziranye? Umukunzi wawe uramuzi? Umukunzi wawe mukundana uzi imico ye? Uzi uburyo yitwara se? Uburakari bwe n'umujinya se uzi aho bigarukira? Ese ubundi yafashe ibyemezo abifata gute? Ibyo bintu ugomba kubimenya ndetse ukabizirikana cyane. Urugo rufite umusingi ukomeye rutangirira mu kumenyana bya nyabyo, ntabwo ari ukuryoshya gusa. Iki kintu niba kitaraba hagati yanyu, niba utarabasha kumenya uwo muri kumwe, menya yuko nta n'icyo ufite. Icya kabiri turi kugenda twihuta. Niba mwitegura kubana kandi mukazagira urugo rwiza ruzira amakimbirane, urugo ruzira intonganya, nimugerageze kubwizanya ukuri. Erega burya reka nkubwira aka kantu, ukuri kurakiza muri byose, ariko ikinyoma kigerageza gusenya urugo nubwo yaba ari bwo rugitangira cyangwa se rumaze igihe kirekire. Ibyo ngibyo ntabwo ikinyoma kibikangwa. Mugerageze kubwizanya ukuri, mugerageze kuvugisha ukuri niba mwifuza kuzagira urugo ruzira ibyo byose twavuze hejuru, kubera yuko umubano w'ukuri niwo wonyine wubaka urugo rw'amahoro. Icya gatatu mukwiriye kugerageza kwigengesera cyangwa se mukwiriye kuba mwagerageza kuba mwakurikiza nuko mukwiriye kuganira ku buryo bwiza bwo gucungira amafaranga hamwe. Amafaranga burya ni kimwe mu bintu bitera amakimbirane mu miryango, ariko burya ratamwebwe niba mushaka kwiyubakira urugo rwiza mwagakwiriye kuganira ku buryo muzajya muyacungira hamwe hatabayemo ibintu by'ubwanzi cyangwa se ibintu byo kwangana. Amafaranga ntabwo kwiriye kuba isoko y'intonganya, ahubwo ni ikintu gikwiriye kuba cyabahuza. Icya kane mukwiriye kwitonda kugira ngo muzagire umuryango mwiza, urugo rwiza ruzira amakimbirane ndetse n'intonganya. Mwibuke yuko urukundo atari amarangamutima gusa. Amarangamutima ararangira, arashira rwose burundu, ariko icyemezo cyo gukundana ndetse no kwihanganirana cyo kirarama. Reka mbabwire aka kantu, urukundo ni icyemezo, ntabwo ari amarangamutima gusa. Icya gatanu, urugo rutagira Imana nk'umurengezi ntabwo rushobora kugira amahoro arambye. Mujye musengera hamwe kandi musabirane, kandi ikindi mujye muhora mushima Imana. Icya gatandatu, mwige gukemura amakimbirane mu mahoro. Ibibazo byanyu mwige kubyikemura bitabaye ngombwa yuko rubanda babota. Mu rugo ntabwo haburamo impaka, mu rugo haba impaka nyinshi cyane, ariko uburyo muzishakira ibisubizo nibwo bugaragaza ubwenge bwanyu. Mwige gukemura ibibazo byanyu muri serasi. Ntukifuze guhora uvuga urakaye, ahubwo ugerageze gutekereza amahoro ndetse n'umutuzo maze ubone kuvuga. Ibi ngibi bizagohesha kuvuga ijambo ryiza kandi ryuzuye umutekano, uwo muri kumwe bizamunezeza. Icya karindwi, mwizerane. Kuba mu rukundo ntabwo bivuze kugenzura, ahubwo bivuze kwizera. Urukundo rutagira icyizere ni nk'inzu itagira inkingi. Icya munani turi kugenda twerekeza ku musozo. Mwige guca bugufi ndetse no gusabana imbabazi. Ijambo mbabarira riroroshye, ariko nanone rikiza byinshi. Uwiyoroshya mu rugo aba intwari, nubwo igihe kinini usanga bamwe baravuze ngo ni intege nkeya yagize, ariko nagira ngo ubwize ukuri yuko atari intege nkeya. Icya cyenda, mwige kubana n'imiryango yombi. Umuryango w'umukobwa cyangwa se ku muryango w'umusore mugomba kwiga kubana nayo neza. Mukwiriye kumenya yuko urugo atari urw'abantu babiri gusa, ahubwo rufite cyangwa se abo bantu bafite imiryango ibagose. Kubaha imiryango yombi ni ingenzi, ariko nibikabatwaremo ubuzima bwanyu. Mukwiriye kumenya yuko ari mwebwe bashoferi. Ububaha ntabwo bivuze yuko bazaza kubayobora, ariko nanone mujye mugerageza kumva inama, ahubwo muyungurure. Cyacuma aricyo tugiye gusorezaho.
mwige gukura mu bitekerezo. Urugo ntabwo ari nk'urubyiruko rwishimisha gusa, ahubwo ni ubuzima bw'abafatanyabyemezo kandi bikomeye cyane. Gukura mu mutwe ni ishingiro ry'urugo rukomeye. Uri gusoza reka nkubwire yuko urugo rw'amahoro ntabwo ari urutagira ibibazo, ahubwo ni urw'abantu bamenya gukundana, bakamenya kubabarirana ndetse no gukomezanya mu gihe byose bimeze nabi. Niba ukunda umuntu wige kumwubaha, kumwumva ndetse no kumutonesha buri munsi. Murakoze cyane gukurikira iyi episode ya 7 Rukundo Love Stories. Niwibagirwe gukanda like kuri no video. Ikiri kandi niba uri mushyashya ugenzuye neza, niba wamaze gukanda subscribe kugira ngo nawe uzabashe kubona ibiganiro bitandukanye bikunda gutambuka ahangaha mu gihe bizabigezo kandi ubibonere ku gihe. Niwiregageze gutanga igitekerezo kuri no video cyangwa se n'izindi video zikunda gutambuka ahangaha, cyangwa se biranashoboka cyane ko ari ikintu waba yifuza yuko twaganiraho inama ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, watwandikira ngo muri comment. Ikindi kandi ushaka kutuganiriza by'umwihariko birashoboka ko cyane ko waba ushaka kudusangiza ubuhamya, inkuru, watwandikira kuri nimero y'ikiganiro Rukundo Love Stories 0783636034. Ndabakunda cyane. Iyo ni nimero ya WhatsApp. Reka tuze gura muri episode ya 8 turebera hamwe ikiganiro gikomeye cyane kiraza kuba kigezeho.